namwe inshuti mukurikira radio Itahuka ishami ryayo rya no mu Bubiligi mbanje kubasuhuza. Muri aka kanya nagira ngo tuganire n'abanyarwanda mbere yuko tuganira nabo babanze babibwire. Muhereye iburyo bwanjye hari nitwa Micombero JM abantu bangaha mu Bubiligi. Nitwa Manuel Nkubana nkaba nanjye ntuye hano mu Bubiligi. Nitwa Robert Higiro nkaba nanjye ndi hano bose. Okay, mbere na mbere ndagira ngo tuganire ku byerekeye promotion n'izamurwa mu myanya y'ingabo z'u Rwanda. Mbere na mbere ndabanza ngo mbaze bwana Micombero ku byerekeye isimburwa rya General Charles Kayonga. Abantu benshi bibaza ku bintu byinshi mu gihe Kagame mu kwezi kwa gatandatu yahinduraga ingabo agashyira ku mwanya wa Charles Kayonga Lieutenant General Nyamvumba. Abantu benshi bakeka yuko hari ibibazo byabaye hagati y'ingabo z'u Rwanda ndetse akaba ari n'uburyo bwa Kagame bwo kongera imbaraga ye. Sinzi icyo mwaba mubivugaho bwana Micombero. Urakoze bwana Sare kuri icyo kibazo cyumbajije kubirebana n'isimburwa rya Lieutenant General Charles Kayonga wasimbuwe na Lieutenant General Patrick Nyamvumba ariko anahazamurwa mu ntera habwe ipeti rya general. Ubundi mu gisirikare aho kiva kikagera kuzamura abasirikare mu ntera byo twita promotion cyangwa promotion mu gifaransa na appointment guhabwa imyanya ubundi ni ibikorwa biba bisanzwe biriho kuva mu mateka y'ingabo z'igihugu cyangwa institution zose aho ziba zikagera. Gusa bibi kibazo ari uko bidakozwe mu buryo buteganyijwe n'amahame cyangwa amategeko agenga institution ikagera kubirebana no mu Rwanda rero ubwo ni ingabo z'igihugu ari RDF. Ubundi kugira ngo umusirikare azamurwe mu ntera ubwo ndagira ngo banze wenda mbisobanure neza bisobanuke ukuntu umuntu azamuka mu ntera n'ukuntu abantu bahabye imyanya. Kugira ngo umusirikare azamurwe mu ntera ubundi nuko hari ibintu bireba leta hari n'ibintu biba bireba institution ku by'umwihariko. Ibirebana na leta nuko hagomba kuba hari budget yateganyije kuko uzamutse mu ntera hari umushahara wiyongera n'ibijyana n'umushahara. Kugira ngo umuntu azamuke mu ntera hari igihe runaka ugomba kumaze kuri iryo peti nkuko biteganywa n'amategeko y'igihugu ubwo twavuga nka RDF nkuko biteganywa na statut igenga ingabo z'igihugu za RDF kuri ba ofisiye bakuru n'abageneral ubundi n'imyaka 5 kuva ku peti ujya kurindi. Hagomba ko hari n'umwanya ubonetse kugira ngo umuntu ave ku ntera runaka ujye ku yindi kuko intera kenshi bijyana n'akazi uri bukore n'ibindi. Hari kuba warize amasomo ateganyijwe kuri urwo rwego rw'ipeti. Icyo ni kirebana no kuzamuka muri promotion. Kubirebana rero na institution cyangwa umusirikare ku giti cye nuko ubundi kugira ngo uzamuke mu ntera ugomba kuba warifashe neza warakoze akazi kawe neza kuri iryo peti wari uriho. Ugomba kuba warakorewe isuzuma bushobozi ibyo bita performance appraisal cyangwa evaluation de performance mu gifaransa. Nuko dossier yawe y'umukozi nk'umukozi cyangwa dossier yawe ya discipline igomba kuba imeze neza n'ibindi. Noneho rero ubwo ngubwo inzego zibishinzwe byaba za komisiyo zishyirwaho cyangwa umuyobozi mu rwego rwo hejuru akaba yakurekomanda kuzamuka ku ntera. Icyo twanda twavuga kuri zira promotion zabayeho sina General Nyamvumba wazamuye mu ntera gusa hari n'abandi bagiye bazamurwa mu ntera hari n'abagiye bahindurirwa imirimo. Ntago biciye muri ubwo buryo tuvuga ariko ku mpamvu zihariye iyo habonetse umwanya runaka cyangwa ari impamvu runaka umutegetsi ubifitiye ububasha ashobora kuzamura mu ntera akaguha n'akazi abyo twita appointment. Ibya byaterero Kagame kugira ngo akureho Kayonga ashyireho Nyamvumba ntago byoroshye kubimenya kuko ntago turi mu mabanga ye ngo tumenye icyo yaragamije ariko twagerageza kugenekereza gukora za analyse. Kayonga ni umuntu yabaye
yabaye chef d'état major ingabo zirwanira ku butaka mu gihe gitoya nako mu gihe runaka arangije azamurwa mu ntera arangije azamurwa mu myanya agirwa chef d'état major general umugaba mukuru w'ingabo igihe yaramaze kuri uwo mwanya ntabwo cyari igihe kinini cyane usibye ko no mategeko y'u Rwanda cyangwa amahamagenga ingabo z'igihugu z'u Rwanda nta n'igihe kivugwa cyangwa giteganyijwe kubirebana n'imyanya nk'iyo ngiyo mikuru akenshi bari discretion cyangwa ubushishozi bw'umutegetsi utanga uwo mwanya ari perezida wa repubulika iyo urebye ukavuga uti amaze igihe gitoya arasimbuwe kandi mu gusimurwa kwe nta mwanya wundi mukuru yagenewe ubwo twabifata nka bya bindi bya Kagame yuko wenda akazi yamusabaga gukora atagakoze nk'uko abishakaga wenda twavuga tuti akazi ko yarashinzwe gakoze ku buryo budashimishije umukoresha wa Kagame asimbuzwa General Nyamvumba wari uvuye kuyobora ingabo za Loni wari umaze wenda kugira experience mu birebana no gukorana n'inzego zinyuranye mpuzamahanga wenda ibibazo by'u Rwanda bifite ubu ngubu Kagame akaba yumva yuko intambara za Kongo ahora ashoramo abanyarwanda MONUSCO iri hakurya inzego zinyuranye ziri mu karere ubu ngubu zikurikirana ikibazo cya Kongo n'u Rwanda akaba wenda Kagame yumva hari icyo Nyamvumba yamufasha ariko rero ibyo tunenga ikintu imikorere nk'iyo ngiyo nuko urebye nka Nyamvumba ukuntu yamuzamuye vuba cyane akagenda akamugira chef d'état major general wenda hari n'abandi bantu bandi bajenerali mu rwego rwo hejuru bahari bakabaye dukurikije gukorera mu mucyo byakabikorwa neza kurushaho aho no tubona hari nk'ikibazo ariko rero ni discretion ya Kagame ashobora gushyira chef d'état major general washaka gusa no kureba icyo agiye kumushyiriraho ni ikintu gifite inyungu abanyarwanda aho no hari ikibazo umuntu yakwibaza bikanganisha aho navuga nti ibigenda bigaragara nka mission ingabo z'u Rwanda zihabwa ubu ngubu ni mission zidafite inyungu abanyarwanda kwivanga mu bibazo byo hakurya ku baturanyi kumubatera ubwoba abaturage mu gihugu imbere ugasanga rero nuko guhindura iyo myanya ntabwo ari ibintu bifitiye inyungu abanyarwanda kandi by'uko byakozwe byose byakabaye bikorwa mu nyungu z'abanyarwanda. Sinzi niba bwana Emmanuel Nkubana hari icyo bongeraho nkaba nakwibutsa yuko muri iryo hindurwa ry'imyanya hari uwitwa Jacques Nziza nawe wagizwe inspecteur general w'ingabo z'u Rwanda kandi uwo mwanya kuva aho nabera nta hantu nawe wumvishe muri izo ngabo mu byo bwana Micombero avuze n'ibyo wowe hariko ubibona. Murakoze nagira ngo wenda mbanze mvuge ko byinshi muri byo yarabisobanuye wenda ngira utuntu dutoya ngenda nongeraho nk'ikintu koko imyanya kugira ngo itangwe cyangwa umuntu azamurwe mu mwanya runaka ibyo byinshi yabisobanuye icyo bishingiraho yari izo za budget ntabwo twamenya ngo budget y'u Rwanda ihagaze ite ngo tubyinjiremo turebe koko niba na budget u Rwanda rufite koko ikwiye gushyirwa cyane cyane mu gisirikare kurusha mu mashuri cyangwa mu mibereho myiza y'abaturage. Ubwo ni ikintu nacyo abantu bareba niba koko ari byo bintu byihutirwaga kurusha ibindi. Ariko dusubiye ku kibazo wabajije nyamukuru cy'imyanya cy'ukuntu bagiye basimburana mu by'ukuri mugenzi wanjye nabyo yabisobanuye. Umuntu azamurwa mu ntera kubera ubushobozi, azamurwa mu ntera kubera ko hari n'umwanya nyine bagomba kumushyiramo, ariko biriya byo by'i Kigali by'u Rwanda byo si bishyashya, turabimenyereye ko ari amakosa ahora abaho. Dushingiye byonyine kuri Kayonga ubwe n'uwo mwanya yari asanganywe, ngira ngo ntabwo yari yaranawugiyemo kubera yuko ari we wari ubifitiye. Ntuzi ugiye gukurikirana promotion zose uko yagiye azibona, ngira ngo niba ntibeshye ndumva sinibaza niba yarigeze yambara ipeti rya Brigadier General, ntaryo yagize, ntabwo yigeze, yagiye akomeza asimbuka kuva kuri Lieutenant Colonel, ndumva na Colonel atari yambaye aricyo ya generali, ari nako habwa iyo myanya byonyine. Ibyo ntabwo byari byo. Kuri
Kagame rero we icyo abashaka ni iki, ni ukugira abantu be mu by'ukuri bitari byo kuvuga ngo n'abasirikare babigize umwuga aho n'ayo mategeko turimo kugenda tuvuga ngo ahandi bikorwa gutya hariya nkeka ko bitahaba. Ni ukuvuga ngo niba dufashe urugero avuze ati nzamuye Emmanuel mugize ikintu iki n'iki, kuri gihe mbanza nkatekereza nti ese ubundi uyu mwanya koko nari nkukwiye? Iyo rero nsanze ntari nkukwiye kubera ko mbona hari abandi benshi bandusha uburambe, bandusha experience muri ibyo bintu, mu by'ukuri ubwo simba nkibaye umusirikare w'igihugu, mba umusirikare wo wanshyize muri uwo mwanya kuko anawugushyiramo ufite mission runaka yagusabye. No kuvuga ngo abandi sinzabumva nkuko bikwiye, nzavuga nti baranyihereye. Aho rero niho haba ibibazo. Urebye ubu noneho usu wabaza ngo Nyamvumba agiye mu mwanya ariko se Kayonga wagiye he? Ibyo nabyo ni ikindi kibazo. Bamuzamuye baramumurutishije, ibyo byonyine bitera amakimbirane, bitera urwikekwe, bituma noneho abantu bahora bashaka guhakirizwa aho gukora igisirikare cy'umwuga. Mu by'ukuri byica igisirikare. Noneho nawe ukajya wihakirwa ku mukuru kugira ngo uzazamuke, niyo iyo discipline waba uyifite, niyo ubwo buhanga waba ubufite, niyo ibyangombwa byose biteganyijwe wowe wumva ubyujuje, wumva ubikwiye kuba wazamurwa cyangwa wahabwa uwo mwanya, ariko ntabwo uvuga uti nzawuhabwa. Mu bindi bihugu umuntu ashobora kwicara akavuga ati mu gihe cy'umyaka iyi nzaba mfite ipeti rinini niba nta nkomeje discipline, nkomeje gukora ibyo bifuza. Ariko hariya suko wari ukomeje rero ku kintu cya Jacques Nziza, guhabwa uriya mwanya wa Inspector General usanzwe ubaho mu bindi bihugu, ariko wenda mu Rwanda niyo kibaho si gitangaza kuwugira. Ahubwo ugiye kureba nawe uburyo abayawugiyemo biganisha hahandi ho navugaga, aho umuntu yihera umuntu, kuko nkeka hari abandi benshi bari bashoboye wenda no kumurusha kuba bafata uwo mwanya, ariko nyine ni umutware wamwihereye. Naho ngaho niho igisirikare cy'iwacu gipfira, nicyo kibazo gihari. Wenda naba ndekeho gatoya, murakoze. Ndagushimiye. Hano hari uwitwa Colonel Dan Munyuza wagizwe komisha wungirije polisi, akaba uyu Dan Munyuza kandi yari yarahagaritswe ku mirimo hamwe n'uwitwa Gumiriza na Rutatina n'uwitwa Ibingira. Nyuma abo bantu bamwe akavanamo, bamwe akabazamura, akabaha imyanya. Ibi hari icyo byaba bikubwira Robert? Murakoze. Njye mbibona mu bundi buryo, wenda n'abadukurikira twongere tubibutseho tuvuga kuri ibi bintu, kubera ko twari ingabo, twari ba majoro, ngira ngo bose mubona hano imbere ntabwo twabivuze dutangira, niyo mpamvu dushobora kugira icyo tubivugaho. Aba bose ni abantu twabanye mu kazi, tuzi ubushobozi bwabo, uburyo umuyobozi wawe aba ku evaluating, ariko nawe ushobora kumenya umuyobozi wawe ahagarukira. Rero impinduka zose n'izi cases bagiye bavugaho nuko Kagame ni options abarimo kureba, asigaranye zingahe n'icyo kibazo tukwiye kureba. Agirana ikibazo na ba General Kayumba nibwo yazanye ba Kayumba na ba Kabarebe. Yumva ari option y'abantu bavuga ati abatwara abanye bazi uko ntekereza, bazi ibyo bagomba gukora, nubwo nabo nabibabwiye. Uko igihe kigenda, uko ibintu bihinduka mu Rwanda, n'abageze aho abona ko batakibashije gukora uko abyumva kandi ari we yari yizeye. So option ni wewe ukeye ko ari Kabarebe ari Kayonga, nta n'umwe uva muri kiriya gihugu kubera za indictment ziba ziri hirya no hino. Akavuga ati reka turebe Nyamvumba, ariko Kayonga amaze igihe asuzugura abantu kuva bamushyira ku mukuru w'umwana, ari na ba Kabarebe bamurutaga yabaciye amazi, kandi izo raporo zose zigera kuri Kagame. Nawe ku giti cye mu byo twumva nuko yamusuzuguye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi ejo n'ejo bundi ndabizi Kagame azabivuga, ntabwo ajya aripfana, buriya azavuga impamvu yamukuyeho, nk'uko
yafashe bariya abaminisitiri bose akabasabisha imbabazi ejo bundi. Option yari afite rero ni iyo ngiyo y'Imyamvumba. Indi option afite ni Karenzi Karake. Ariko Karenzi Karake burya Kagame yamutinye kera, niyo mpamvu atajya mu mwanya ufatika. Buri gihe amwigizayo akamuyoboresha abandi, yamushyira hariya yamushyize ejo bundi akamushyiraho undi muntu ukomeza kumucunga. Mbere yamushyizeho umunyuzo ngo urimo kuvuga ngo hariho ba Mutiganda, uwo ntabwo yamugira umuyobozi. Akazana Nyamvumba akeka yuko naho abogamiye, akeka yuko nta ngufu afite mu gisirikare kubera amateka ye, na influence afite ku gisirikare kuko ntabwo yakibayemo cyane mu buryo bwa komanda. Ni umuntu wabaye mu bintu bya training abikuriramo kugeza hageze ubu ngubu. Iyo urebye amateka yo kuba utari wayoboye brigade ryari, wayoboye division ryari, wabaye icyo ntabwo byose ntabwo ntabyo afite. Bityo n'abadani munyuza abamisozi urimo kuvuga Kagame buri gihe abareba options ze aho tugeze muri iki gihe, n'abantu nshaka kwica na opposition iri hanze aha ngaha, ninde ntashyiraho utazamera ikibazo. Uko wenda ashobora kuba akeka yuko na Kayonga yakora kudeta. Bafite ibintu baziranyeho byagiye biba muri izo ntambara zose, ari ibyo abantu birwamo by'indege zaguye n'iki. Ibyo byose Kagame abireba bagasanga Kayonga ashobora kwizera yuko kuba ko hari ibintu azi ashobora kugira ngo wenda ntacyo bamukora, kandi ibyo Kagame arabyanga. Mu kiganiro cy'ubushize narabisobanura, none bamukuyeho bashyiraho Nyamvumba. Nyamvumba nawe agomba kumenya impamvu bamushyizeho. Ubu si ikintu arusha Kayonga yakoze cyangwa Kayonga atakoze ni igiki ku buryo noneho batanamunikira kuri grade yari afite ngo ayobore izo ngabo. Noneho akamusimbukisha, ariko ni ibintu by'umujinya Kagame bafite. Aba yabashyizeho kubera umujinya, kubera ukuntu yabitekereje, nk'uko ashyiraho umuminisitiri nijoro mu gitondo akarahira. Gusa hari igihugu kindi bibamo, ntabwo ushyiraho umuminisitiri uyu munsi ngo ejo arahira. Ese nta wundi muntu ugomba kureba niba yaba na minisitiri? Ibyo byose rero asa nk'abamunyuza. Munyuza nta rukiko yaciyemo, kandi bamwicaje amezi angahe, baramushinja ibintu hirya no hino. Barutate nawe yasubiye mu kazi kenya, ndibaza ko ubu bashinzwe bamugize chef de division, niba ari general de division ya special operations cyangwa Dani Munyuza araje. Ntawuzi aho avuye, ntawuzi icyo yakoraga, haba hari rumazi zitandukanye, ariko amutwaye muri polisi. Umuntu amuyoboresha amushyize munsi ni Gasana na Munyuza bazi na Kagame arabizi ukuntu babana. Umwe yuta undi kizongwe, undi akita undi buriya araringaye, ibintu nk'ibyo. Buriya Munyuza ni ukuvuga ngo ibya Gasana byarangiye. Munyuza bamushyize hariya kugira ngo ayobore polisi, kugira ngo akingire ibikorwa bibi bakeka ko bafite muri gahunda zabo, kubera ukuntu biri mu bintu birimo guhinduka vuba vuba mu Rwanda. Munyuza operations arazimenyereye, akorana na Kalisa muri intelligence. Bazajya bica abantu, Munyuza cecekesha. Kandi ikindi barimo baramuha aho yikinga kugira ngo abashe gukurikirana abanyarwanda, kugira ngo abashe gutoteza opposition ziri hanze y'igihugu. Ni kimwe no kumusubiza n'ubundi mu kazi yari arimo. Ikimenyimenyi amakuru mfite nuko Munyuza ageze muri polisi, Gasana arimo kumwintroducinga muri officers ba polisi. Yarababwiye ati sinje hano kugira ngo umwe raporo z'abapolisi n'imodoka yagonze indi, nje hano gushaka umwanzi kandi aturimo hano. Muve ko raporo z'imodoka zagonganye mushake umwanzi aturimo. Ibyo bivuze iki? Aho yicaye niyo iki kiganiro azibaza impamvu yanabivuze, akibaza yuko abapolisi bose abwira bari kumwe nawe bose ari abicaye. Ibyo ngibyo niho u Rwanda bigeze, ariko ntabwo bari abayobozi barimo kubireba. Munyuza rero agiye kwica abantu nk'uko n'ubundi yabikoraga, agiye gukurikirana ibintu byo hanze y'igihugu nk'uko ubundi yabikoraga. Na mbere bajya kumuvana muri DMI bamushyira muri external, nuko akazi kenshi yakoraga yagakoreraga hanze akurikirana abantu batavuga rumwe na leta. Ariko umukuru wa intelligence w'igisirikare, military intelligence, ntaho bihuriye no kuba utandukira ibyanze y'igihugu. Urabyumva? Ibyo ngibyo na Kagame arabizi, ariko umuntu ugasanga arimo arica umuntu uri muri South Africa arimo ashakisha uko amwica, kandi wowe ukuri military intelligence na polisi bamushyizemo kuba baraspecifyinze ngo operations ni buri kintu. Nkurikije ibyo umbwira ndabona mu gisirikare cy'u Rwanda kitagendera ku mategeko. Nta mategeko RDF igira, kubona umuntu haba akajagari babyuka bagashyiraho umusirikare bashatse bakamuhindura bakamushyira muri polisi bakabigenda gute, kuko
kuko ukurikije ibihugu bigendera ku mategeko mu Rwanda ndumva narwo rwagombye kugira amategeko rugenderaho cyane cyane nk'igisirikare cyangwa izo nzego za polisi. nta kajagari kuko niba perezida yiyangaje gufunga abantu cyangwa kubasuspendinga ibyaha bita byose, nta kuntu bashobora kongera gupfa gusubira mu kazi kandi noneho bakaza bajya ku myanya ya nyuma ibaho yo mu gisirikare, keretse niba ari ubundi bukoryo baba barimo. Ariko nta kajagari. Niyo mpamvu turimo kuganira umunsi kuri za poromosiyo n'uburyo batanga imyanya. Niki RDF ishingiraho? Ese Kagame abantu bashyiraho hari indi wamuporopoje abo bantu niba ubyikorera? Hari mechanism mu gisirikare muri RDF headquarters bagenda buri gihe ba-evaluatinga officers bafite, bavuga uko abasirikare bagejeje mu mapeti niko imyanya igabanuka, ni nako n'amagrade agenda agabanuka kuboneka. Ariko hasi siho binjira bate? Hari entry strategy, hari exit strategy. Reka da nta kajagari. Niyo mpamvu ubona ushobora kuva mu gisirikare ukongera ugasubiramo, niyo mpamvu ubona ufungwa ukavamo noneho wabaye umuntu mukuru. Ibi byose nta kajagari. Nk'uko Micombero yavugaga ntabwo biba byanditse, kuko abasirikare buriya ni organization very sensitive. Ibyo byose bibatera amakimbirane, ntabwo bashobora gukorana, ntabwo bishoboka. Ntabwo Kayonga yari kumara iminsi birakorana na Mucyo for example, kandi narababwiye muretse murebe Kamanzi na Kayonga. Ubundi Kagame yabashyiriye yuko batumvikana, ariko noneho Kayonga byamunaniye avaho bazana Nyamvumba. Ibi byose rero nta mategeko ahari, niba nahari ntabwo bayakurikiza. Niyo mpamvu tuba tubona ibyo byose by'akajagari bikomeza kuvuka mu gisirikare cy'u Rwanda. Sinzi niba hari icyo Bwana Micombero wakongeraho muri iryo tangwa ry'imyanya mu buryo bw'akajagari, icyo niba ari ukongera ingufu za Kagame cyangwa ari ukukorera umuntu umwe. Sinzi nguhaye ijambo. Mu gusubiza kuri icyo kibazo cyawe mfite commentaire nk'eshatu. Reka mbanzirize kuri commentaire ishingiye ku kibazo baje Robert, niba ingabo z'u Rwanda zifite amategeko zigenderaho. Nakoze muri ya ministeri kuva 2003 kugeza 2006, kandi ni muri serivisi zikurikirana police, amategeko, ibintu binyuranye. Reka nkubwire ko nta tegeko na rimwe RDF ifite rigenga RDF. Aho hagiyeho constitution nshya, constitution ivuga yuko hagomba kujyaho itegeko rishyiraho ingabo z'igihugu. Iryo tegeko ntabwo rirajyaho. Hari komisiyo nayoboye nkiri directeur wa administration d'affaires juridiques muri ministeri, yari ihuriyeho na office banyuranye bo muri etat major, bo mu mashuri, bo muri ministeri. Dutekereza ku itegeko riteganywa na constitution, turarikora, turaritegura kuri niveau technique no kuri niveau politique ya MINADEF, riremezwa, ryoherezwa kwa Kagame, yararibitse muri tiroir. Kuko iryo tegeko ryashyiragaho uburyo ingabo zigomba kuba jere ku buryo buri professionnel. Iryo tegeko rikuru rero nyuma ya constitution, nyuma usibye ingingo ebyiri muri constitution zivuga ku ngabo z'igihugu, nta kindi kintu kiriho kigenderwaho mu Rwanda. Iryo tegeko rwateguye ryarabitswe, kuko ryari butume ingabo zijerwa mu nyungu z'igihugu kurusha kuzirwa mu nyungu z'umuntu ku giti. Usibye iryo tegeko rishyira ingabo z'igihugu, iryo tegeko rivuga andi mategeko anyuranye, harimo na statut ya gisirikare. Statut u Rwanda rugenderaho ni statut yakopewe yagengaga ingabo za ex-FAR, byageza guhuzwa n'igihe, ariko kubera imiterere y'amategeko mashya ariho ubu naryo ryacyuye igihe. Iryo tegeko ni leta ya perezida wa repubulika, niryo rivuga kuri promotion, ku myanya, ku bintu binyuranye by'ingabo z'igihugu, kuri discipline, amategeko ya discipline, amadosiye y'abasirikare, nta na kimwe gihari. Ubu ingabo zirajerwa muri bon sens z'ukuntu bivuga mu Kinyarwanda ni uko abyumva. Ibyo rero biteredereka nko Robert yabivuze, kujera ingabo z'igihugu, institution zijera umutekano zikoresheje ibikoresho bya gisirikare izo mbunda, ariko nta tegeko ribagenga. Ni ibintu biri catastrophique. Ikintu cyo nagira ngo nkoreho commentaire. Icyo bijyana nabyo nuko nta tegeko rivuga, amategeko avuga kuri promotion yacyuye igihe, amategeko avuga ku bintu by'ukuntu umuntu ajya mu myanya yacyuye igihe. Niyo mpamvu Kagame abikora ukumva ngo yashyizeho umwanya witwa inspector wa RDF utahantu na hamwe mu itegeko, kuko abyumva bigezweho, ariko abishaka, afite n'icyagamije, bigakorwa bityo. Commentaire ya kabiri bwo gusubiza ikibazo warumbajije, dukore commentaire kuri abantu bose bavuze. Yaba James Kabarebe
ukuntu abaye chef d'état major general, yaba Kayonga ukuntu abaye chef d'état major general, yaba Nyamvumba ukuntu abaye chef d'état major general, shiraho nabaje akinze ukuntu babaye ba inspectors ba RDF, kugira ngo ube umuyobozi mukuru w'ingabo hari ibintu muri kimeza cyangwa muri bon sens bigomba kuba byarujurwa, ariko no bigaragara no mu mategeko mu bindi bihugu. Uba umuyobozi wa bataillon, ukaza umuyobozi wa brigade, ukaza umuyobozi wa division, ukazaza mukazagera kuri kuyobora igice cy'ingabo byaba izo ku butaka cyangwa izo mu kirere, ukaba noneho umugaba mukuru w'ingabo warakeni bura mu bintu nk'ibyo ngibyo. Yemwe wenda waravuye mu myanya ya command, ukaba yakora imyanya ya staff officers ku nzego ziri strategic. James yavuye ku bwa escort wa Kagame, aba ayobora operation zo muri Congo, bamugira chef d'état major wungirije w'ingabo, aba chef d'état major general. Icyaho urabona Kayonga nabyo ni nuko nawe yazamutse, yavuye ku bwa escort ayobora batayo ya 3, ayobora batayo yitwa Bravo, akora ibindi bintu binyuranye byinshi, nta mwanya n'umwe wa command yigeze agira ku nzego zi strategic. Baramufata bamugira chef d'état major general. Abo bose bahuriye kuki? Bahuriye ku kintu yuko ari abana ba Kagame, n'abantu bari loyo kuri Kagame, kuba loyo ku gihugu. Nabo Banyamvumba bose n'abaje Nziza wumva n'abantu Kagame yibonamo, ntabwo ari abantu abona ko bayobora ingabo kugira ngo zigire icyo zifasha kurebana n'inyungu rusange z'igihugu. Icyo bahuriyeho ni iki? N'abantu bakora inyungu za Kagame ku giti cye, ntabwo ari abantu bakora ibintu bifitiye akamaro abanyarwanda, kuko ari abantu bafite bashinzwe gukora ibintu bifitiye abanyarwanda akamaro, bakagiye bazamukana, bakagiye bavana muri babandi bagiye baciye muri structure zisobanutse, nk'uko Karenzi yavugaga Major Robert. Karenzi impamvu Kagame amwishisha niki? Nuko ni umugabo iyo urebye imyanya yose yaciyemo nuko nazamutse mu mapeti, ashobora ko yujuje ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo, ariko ushobora gusanga na Kagame atamwibonamo agahitamo kumushyiraho. Mwagiye musoma mu bitangazamakuru ukuntu byagiye byandikwa, Nyamvumba ni chef d'état major general, mu by'ukuri yakabaye muri planning na operations ashingira ku makuru avana mu nzego z'iperereza zikuriwe ku nzego rwo hejuru na Karenzi na Nyamvumba bafitanye amasinde batewe na Kagame yababunganishije. Ukumva rero abantu bazakora n'ukuntu bazagira icyo bamarira abanyarwanda kikaba ikibazo. Reka rero tunakomante kuri Dani Rutatina ibingira wavuze n'abo bandi bose. Mu by'ukuri iyo uhagaze ku kazi uhagarikwa kuko wakoze ikosa runaka, ugaca mu rwego rwa discipline, akenshi rusozwa either kujya mu rukiko ukaburanishwa cyangwa ukajya muri komite ya discipline. Aho bose nta ntambwe baciye, ariko icyo bahuriyeho ni iki? Ni abantu bahagazwe na Kagame, ariko bahuriye ku kintu cy'uko abenshi muri arabicanye ruharwa, kandi bagiye bica mu nyungu zande za Kagame. So urumva ko rero abo bantu ntabwo baje gukorera abanyarwanda, baje gukorera Kagame. Niyo mpamvu bazakora ibintu byose byo Kagame ashaka, kuko niyo bagiye no gukora n'ikintu ati ikintu ngiye gukora Kagame arakivugaho iki, ntabwo avuga ati ikintu ngiye gukora cyamarira cy'abanyarwanda. Urumva? So ibibazo nuko biteye. Ariko rero ku cyamunyuza na Gasana na Rutatina bahuriye kuki? Bose bahuriye ko bashinzwe internal operations, operation z'umutekano mu gihugu imbere. Bahuriye kuba baragaragaye mu madosiye y'ubwicanyi, bwica butica umwanzi, bwica abanyarwanda. Abo bantu rero ni abantu mu by'ukuri bashyizweho kubera iki? Iyo ukoze analysis y'umutekano w'u Rwanda, u Rwanda rufite ibibazo bibiri. Ikibazo kiri interne ni opposition igenda ikura, combinaison ya FD inkingi, PS imbera kuri yemwe na RNC. Abayoboke bayo mashyaka real ya opposition mu gihugu imbere iragenda izamuka. Abanyarwanda ubu ngubu batangiye kugenda bumva ibibazo byo bafite. Abanyarwanda baritegura kuba bareagisa ku karengane bagirirwa buri munsi. Abo banyarwanda rero bagiye kujerwa nande? Na Dan ushinzwe operation muri polisi, agakurirwa na Gasana. Rutatina mwavuze ko ari mu bintu bya counter terrorism mu gihugu imbere. Wenda abo bantu bose urumva ku gatiriyo kabo na gatiriyo kagamije iki? Gukanda opposition izamuka. Ubu kibazo Kagame afite no opposition igenda ikura mu gihugu, na icyo nicyo babashinze rero. Mu minsi mike cyane muzumva abanyarwanda kuntu bagiye gupfa bazira ubusa, ariko igihe batarapfa mwatangiye kumva ukuntu bagenda bafunga abantu ku buryo budasobanutse. Izo ni za operation zishingiye kuri appointment y'abari abantu.
threat ya kabiri ni ibibazo u Rwanda rugenda rwitera hanze, ibibazo na Congo, murabona umuka mbugendo uvuka hagati ya Tanzania n'u Rwanda, ubwo byo ni bireba Nyamvumba afite capacity yo kubigera, reka tubigiye tuzarebe. Sinzi niba Bwana Emmanuel hari icyo mbere yuko twanzura kuri iki kiganiro cyerekeranye na promotion n'ukuntu ingabo z'u Rwanda zijerwa, nubwo bigaragara ko zijerwa mu nyungu z'umuntu umwe, umuntu akaba ari Kagame, nkagira ngo ugire icyo twongeye wanzura kuri ibi bibazo. Ndumva bagenzi banjye babivuze bihagije, ni akantu gato gusa nagira ngo nongereho. Uvuze uti ese ibibazo noneho ubu byugarije igihugu, ese General Nyamvumba ni uri muri position koko yo kugira ngo abijere? Nge hari uburyo mbibona, simbona yuko Kagame yashyize General Nyamvumba muri uriya mwanya kugira ngo abijere, ariko buri gihe cyose iyo leta zifite ibibazo zigeze ahantu hagoye nk'hariya, hari ibindi bintu bibi byongera mu bibi basanzwe bakora. Nkeka ko Nyamvumba nta madosiye yari afite yo gushakishwa n'inkiko n'ibindi. Ubu rero ubutegetsi iyo bugeze hari icyo bukora, buravuga buti reka turebe ukuntu abantu bose bashyirwa mu mutego. Nyamvumba ni umuntu wari umaze kumenyekana, yakoze akazi ke neza mu ngabo za ONU, mu by'ukuri nta madosiye afite yamugendaga inyuma. Ubu rero bagiye kuyamushyiramo. Ubwo rero namara kubona abantu bose bari hejuru, bari ku nzego z'hejuru, nabo bakamanzi yewe nta madosiye mabi aba ariho. Ubu rero iyo leta zigeze hariya, nako kanondaga kugira ngo nongereho, zigerageza uko zishoboye kugira ngo abantu bose bamaze kugira iriya ntuzo yo kumenyekana, bamaze kugira confidence ku rwego mpuzamahanga, nabo babajandika muri ibyo bintu kugira ngo hatazagira umwe, ubwo babyita kugambanira abandi, ariko kugira ngo bose babe muri ntuzi imwe, mu ikipe imwe, bose bumve bafite ibibazo bimeze kimwe. Noneho nanababwira ati ni akazi kanyu, niba mudakoze ibi turapfira hamwe, kuko yumve nawe nta bwinyegamburiro busigaye. Nge mbona ari wo mwanya, ari cyo cyatumye gikomeye bamushyira muri uriya mwanya n'abo bandi. Naho badani ibyo bo bamaze kubigeramo, ubu akazi kabo ni ugukomeza nyine kubikora uko shefu ababwira. Murakoze. Murakoze cyane. Nagira ngo tuganire ikindi gice cya kabiri cyerekeye amakuru yo hirya no hino avugwa mu Rwanda. Nk'ejo bundi tariki 3 z'uku Nyakanga, hari abanyarwanda 4 bavugiye kuri BBC bashobora kuba bari gusaba ubuhungiro mu Buganda, bavuga ukuntu leta y'u Rwanda ishakira abarwanyi umutwe wa M23. Sinzi niba mwebwe nk'uko mwabaye bamwe mu ngabo z'u Rwanda ibyo bintu hari icyo mubiziho cyangwa namwe mwabyemeza. Mbanje kuwo uvuye mu Rwanda vuba ukaba wadusobanurira koko niba u Rwanda rutera inkunga mu basirikare ndetse no mu bikoresho bya gisirikare umutwe wa M23. Murakoze. Ubundi iyo mbyumvishije ubonye na zawe zirimo kurwana nabyo abantu babyibazaho cyangwa bamwe babihakana, ukabona na perezida w'igihugu arahakanye ati rwose M23 basinyeze, akongera akayobora igihugu agakomeza kubwira abanyarwanda agaciro. Wese agaciro katari mu kubanza kuvugisha ukuri n'akahe. Ubu ngubu bashobora kureba koko umuntu akamubwira ati ntabwo ndi muri Congo. Burya M23 nta nubwo bari kuvuga ngo barayifashe. M23 ni ingabo z'u Rwanda. Uretse abana bakeya b'amakenga turabazi, twabanye nabo, tuzi abari bo. Ibintu bibera muri Congo bya M23 n'ukuntu barwana na za statements batanga ku maradiyo, byose burya nta kintu na kimwe bashobora kuvuga kitavuye i Kigali. Ikindi kibigaragaza ni uko kuki Ubugande ubona bugenda bugenza make mu bintu bya M23 n'ibya Congo. Ni uko Kagame ababeshya Museveni buri munsi. Aramubeshya ati bakajya Ubugande bagakora inama, bagasinya amasezerano, bakagira bate, ariko mu gitondo hakaba hambutse brigade y'Abanyarwanda ikabifashe go. Ejo bundi nabonaga bavuga ngo Museveni yavuze ngo niba Congo yumva ko Abanyarwanda bafashe M23 bazabice bazane imirambo yabo nyuma rebe ko ari Abanyarwanda. Ariko dusubiye kuri abo bari abasirikare bari mu M23 bavugiye kuri BBC,
n'abandi benshi hari n'abandi benshi nzi kandi bari hafi aho ngaho batarashaka kuvuga kubera umutekano wabo bagenda bagerageza gutoroka muri M23 hari abana batoya mu bantu mu miryango iri mu Rwanda uyu munsi irimo kutwumva babuze abana babo barengeye bose bari muri M23 bamwe barapfanye banabimenye abana b'abasivili bose batowe mu mashuri nuko kubera umutekano wabo umuntu atavuga amazina ariko dushatse twanayavuga uko turabizi usanga abantu bakubwira bati umwana wanjye yarabuze bamutwaye muri M23 ntanapfa sinzabimenya 100% rero u Rwanda rufashe M23 cyane ariko abasirikare b'u Rwanda bagwa muri iriya mirwano yo muri Congo ibyo ngibyo birazwi ejo bundi Kanombe barashyinguraga igihe indege zabarasaga bateye 73 yagize ibibazo uzabiverifiye uzabibona ubu rero ducishije kugira ngo wenda tudatwara umwanya muremure ubu ngubu ikibazo gihari gikomeye ni ukuntu Kagame agomba gufata icyemezo kubera ibintu UN yashyizeho byo kuba ziriya ngabo zigomba kwaka imbunda zikatanga amahoro cyangwa bakazirasa uburaswa ninde niba ari abanyarwanda bariyo n'abo bana bacyaba bari mu M23 mwibuke yuko abantu bari mu M23 bamuvuga benshi ni nubwo ari abakongo nakubwira nk'umuntu witwa Enosa uzamubariza wo muri ya Kaina n'umwana wavukiye Uganda wari umusirikare wa RDF muri bariya batashye ejo bundi uzaverifiye umuntu witwa Gahigi n'umwana Kanyamibwa umwana wari Leyitona mu ngabo z'u Rwanda wagiye ejo bundi mu 2006 tujya muri Sudan ubu ngubu bamuhaye koloneli nawe namubonye muri site y'abatashye Kigali ese abo bose nuko Kongo nayo itabijyaho ngo ibiverifiye inabaze ese koko muri abakongomani kuko buriya ni ikibazo kiba gikomeye impamvu babwire mu ventura ati turabentegere nimugende mujye Kasayi tuvuge kuko ntabwo ingabo zishobora kuvuga ngo twebwe tuzagumaho tuvukira ibyo ntabwo ari ingabo zikora nuko bamwe babumva waba ari mu Rwanda atari muri Kongo none se n'abakijambo ushaka kumbwira mu by'ukuri inyungu Kagame afite zo gukomeza kumarira abana b'u Rwanda muri Zaire Kagame burya ku bintu byo gupfa abasirikare gupfa kuva na kera ntabwo ari ikibazo cye nuko agera ku byo ashaka kwirata akavuga yuko yarashe Kongo yagize aba baguye muri izo ntambara ntabwo bimureba nava ari uburyo ajyaho abantu nubwo abantu batabizi kuko yahaga abantu agaciro nk'uko asanzwe akavuga n'abajenerali bose bari haze bagiye ntabwo baba baragiye kuko kumvikana bibaho kandi iyo ukoresha umuntu gukora ikosa birashoboka ntabwo rero umuntu yakora ikosa ngo umurase wabamara abantu bashira icyo nakubwira ni uko abangaba abantu abasirikare imiryango izakomeza gutakaza abasirikare abana babo muri izo ntambara z'urudaca nta na rimwe bizahagarara ariko ikibazo Kagame afite gikomeye cyo kutarekura Kongo nubwo we icyamugoye kiba kirimo abatinya ko ngo FDLR yongera ikarwana FDLR sasigaye abanganiye FDLR yarashwe ku buryo bushoboka barayishingaje ntabwo ari ukuvuga ngo ifite ingufu ariko abatinya n'ibindi bintu ngo bizaturuka muri Kongo ni kureba amafaranga rero ni naho abona amafaranga yo kwica abantu none se uragira ngo bije yo kwica abantu hirya no hino no kudukurikirana twese aho turi ayo mafaranga aba muri bije y'igihugu se ese wamamaza hava yasobanura ingingo y'imari iteganya ibintu nk'ibyo ariko ni ibintu akorana na ba Musoni uriya James nibyo birirwamo baprotinga nta bindi bivuze ngo abanyarwanda barimo barapfa muri Kongo rega n'abari abana b'abagogwe bose n'abanyarwanda yaba yarabafitiye imbabazi ntabwo yakaba yarafunze mu nda kandi yaramaze kugira ingufu ntabwo Ntaganda yakaba yarirahe ntabwo bari abantu bose bagenda bapfa ese bariya 700 bavuga bagiye mu Rwanda barabateganyiriza iki ubu ngubu noneho batangiye kubashyira amakesi mukomeze mukurikirane y'abantu n'ibindi bafite ikibazo ubu ngubu barimo barabateranya none se ubu ejo bundi Zaire yatanze impapuro zihagarika abo bantu bose bahungiye mu Rwanda bari muri M23 mwumva ko u Rwanda rushobora kubatanga cyangwa u Rwanda ruzakomeza rubakingira ikibaba ibyo byose biterwa n'inyungu za Kagame niyo wumva nihagira umujyanama uvuye muri West ndavuga abanyamerika cyangwa abandi bantu bamugira inama kumwe bati tanga abo bantu kugira ngo pressure igabanuke Kagame ntacyo bimubwiye n'ubwo bamubwira bati barasi ibyo ntacyo bimubwiye icyangombwa ni inyungu ze
biramugeza kuki nicyo abareba ntabwo areba ibyo bindi wenda azabatanga cyangwa ntabwo azabatanga bitewe n'ibyo azageraho. Murakoze Robert, sinzi niba muri mwe hari uwagira icyo yongeraho mu buryo u Rwanda rufasha ingabo za M23. Ubundi mu by'ukuri faza tugezeho nta muntu wakongeye kuvuga M23, yakagiye byitwa wenda M23 RDF cyangwa kwitwa RDF gusa. Ugufasha leta y'u Rwanda gufasha M23 cyangwa gufasha kwifasha hakurya byagaragajwe n'abexpert ba Nations Unies nka organi mandate gukora iperereza ku bintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo birahari ntawe ubishidikanyaho. Byagaragajwe n'amashyirahamwe ashinzwe uburenganzira bwa muntu za Human Rights Watch n'abandi. Yemwe n'ejo bundi mwabonye statement y'abanyamerika isaba ku Rwanda rwarekera gufasha M23. Noneho rero dufata ibyejo bundi buriya atake zakozwe ejo bundi mu nkengero za Goma, ntabwo ari atake zakorwa ku buryo bwihishe. Buriya abaturage abavandimwe bacu bari hariya ku Gisenyi Ruhengeri nibo bakubwira ukuri. Ejo hambutse bataye ebyiri zimaze kwambuka zigiye gukora operation, FARDC irabarasa ubwo n'abanyarwanda yarashe abasirikare irabajegeza, hongera koherezwa izindi bataye ebyiri, bataye enye zijya hakurya, intambara irazinanira. Nibyo Robert yavugaga, abantu i Kanombe birirwaga bashyingura. Abo bana bapfa barazira ubusa, ntabwo bazira ikintu gifitiye inyungu u Rwanda. Ikindi kikwereka yuko u Rwanda ruri hakurya muri Kongo rukora operation rwita M23. Reba statement ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, niwe muntu hagurutse kwerekana yuko iriya ultimatum bahaye M23 nta kamari, mbese niwe wayirwanyije wa mbere. Yabaye porte parole wa M23. Yego M23 asohoye communique ibinenga, ariko nikikwereka yuko u Rwanda rufite ubwoba kubera iriya ultimatum yatanzwe na Loni. Ikibazo u Rwanda rufite ngira ngo nicyo wanabajije, Kagame bafite ari muri dilemme abyifate mwate. Kagame yakoze aventure muri Kongo, ubu kuyikuramo yamunaniye burundu. Iyo ultimatum tugero nitangira kurasa, iraza kurasa nde? Ntabwo irasa M23 ko n'umuyaga. Nabo bantu individu barimo ba M23 barimo abanyamahanga, ariko iraza kurasa abana b'abanyarwanda bari hakurya. Icyo nicyo kintu cyahagurikije mushiki wabo, nicyo kintu Kagame afitiye ubwoba. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Bari abana rero bundi bahunze, birababaje. Ubundi barekuritaga abana bitwa abanyejomba, abagogwe bari mu Rwanda bakajya hakurya, ariko icyo baje no kubajya muri ayo mashuri bagatwara n'abana b'abanyarwanda babajandika mu bibazo byo muri Kongo bitanabareba rwose. Barya mu mihanda ukumva ngo za pandagari za polisi zigapakira abana abasore zikabajyana muri M23 bagapfa bagashira. M23 Kagame ngira ngo ibintu yagiye akora muri za 1994 majyaga mu vantu hajyaga batoroka bakajya za Kongo bakajya za Burundi, bamwe bagafatwa na bajake nziza bakabakubita amafuni bagapfa. Nkeka ko na Kagame n'abantu be bari hakurya muri M23 bazi yuko muri zo recruitment massive bafata abanyarwanda bakabajyana hakurya, bari bazi ko bazabajyana ahantu hafunze ku buryo kuvamo byagorana. Ariko urumva ko abo bana barahunga kuko ibintu babajyanamo ntabwo babyemera. Ariko birababaje ko n'umwana wigaga medicine witegura kuba umudogiteri akazagira icyo amarira umuryango, icyo yimarira akakimarira umuryango, akakimarira igihugu, umujya kumushura mu ntambara za M23 wenda atanazi n'ibibazo byo hakurya aho ngaho. So gufasha rero M23 ubu ntabwo bikiri gufasha, ubu ni RDF iri hakurya. Reka turebe ukuntu icya kibazo Kagame azakivamo, ariko ntabwo byoroshye. Bwana Emmanuel Nkubana, sinzi niba hari icyo wakongeraho. Waruvuze uti ese ikintu cyo Kagame ashaka muri ziriya ntambara, Robert yabivuze na Micombero yagiye abivuga. Gusa hari ikindi wenda numva abantu batekereza, ari izo ntambara za M23 ubu turimo kuvuga, ariko hari n'izindi zazibanjirije, hari za RCD zabayeho, hari n'izi ntambara z'Abagande twabayemo. Mu by'ukuri bavuga uti izi ntambara zimariye iki u Rwanda, zimariye iki Kagame? Uvuze amabuye y'agaciro kuri Kongo umuntu yabyumva, uvuze i Bugande se wavuga iki? Ni ibintu
ikigaragara ngewe cyo mbona kuri perezida Kagame ni umuntu ushaka kugira ngo abe nomero ya mbere haba mu karere mu gihugu ndetse bishobotse ngira ngo no ku isi niba sinzi uko azabigenza. Ujya ureba niyo urebye mu itangazamakuru ry'u Rwanda ibintu byose u Rwanda nirwo rwonyine rukora ibintu byiza, nirwo ruba hejuru, perezida wenyine wacu niwe ushobora ibintu byose. Ni ibintu rero mu by'ukuri byo kugira ngo yiheshe ikuzo niko nabyita, ariko nyine n'ubwo bushobozi bwo kugira ngo ashobore kurwana izo ntambara nabwo bagiye babisobanura aho bukura, kuko n'u Rwanda ntirufite kapasite yo kurwana n'izo ntambara. Ubushobozi bwo nyine ashobora kubushaka aho muri Congo, ariko noneho twavuga ngo twebwe nk'abanyarwanda bidusigiye iki? Nabona nk'ibintu wenda 3 cyangwa 4. Icya mbere bidusigiye imfubyi. Abo bantu izo ntambara ntago zibaho gusa ngo bigende, zisiga imfubyi, zidusigiye abapfakazi, ariko ikindi nacyo gikomeye zidusigiye inzangano hagati y'abanyekongo n'abanyarwanda tutazi igihe zizarangirira mu by'ukuri. Noneho zisize n'inzangano hagati y'abanyekongo bavuga ikinyarwanda n'abandi banyekongo batuye hariya bavuga izindi ndimi. Nicyo cyonyine twe dukuyemo nk'abanyarwanda, nizo nzangano, nizo mfubyi, n'abapfakazi, n'idindira ry'ubukungu. Niba abo bantu bashoboraga kuba bajya ku kazi bagakora ntibakora, birirwa mu mashyamba birukanka. Niba abana bashoboraga kujya mu mashuri ntago baziga. Ikizakurikiraho mu myaka y'imbere tuzahura n'ibimuga byinshi by'intambara, tubona izo mfubyi, tubona abapfakazi, tubona amabandi azaba atarigeze aba mu ishuri ngo ashobore kugira ikindi akora. Nicyo ngicyo numva mu by'ukuri nk'abanyarwanda ndetse n'abanyekongo twebwe bizaba bidusigiye. Murakoze. Murakoze cyane. Mbere yuko twanzura mfite akabazo kamwe. Ejo buzi tariki 26 z'ukwa karindwi hari ibisasu byavugiye mu Rwanda, hakomeretse ngo abantu bagera kuri 3 n'abandi bapfuye, hapfuye abantu 3 n'abandi barenga 36 barakomereka. Ariko ejo nasomye mu kinyamakuru cyitwa umuvugizi gisohokera kuri internet, aho bemeza yuko inzego z'umutekano za Kagame arizo zikora ayo mahano yo gutega ibisasu, ndetse icyo kinyamakuru cyemeza yuko n'igisasu cyaguye muri Rubavu tariki 15 z'ukwa karindwi u Rwanda ruvuga ko cyatewe n'ingabo zo muri Zaire, cyaba cyaratewe n'ingabo z'u Rwanda. Mwebwe muri ibyo hari uko mubona ko ari ingabo koko mwabaye mu nzego z'umutekano mu gisirikare cy'u Rwanda, mubona ko ibyo bintu koko ingabo z'u Rwanda cyangwa inzego z'umutekano z'u Rwanda zabikora? Sinzi uwagira icyo abivugaho muri mbere yuko twanzura. Murakoze. Wenda ngira akantu gato navuga. Mu by'ukuri kugira ngo umuntu ashimangire ngo ni naka wagiteye aha, numva byaba ari ugukabya, ariko byonyine na analize gusa umuntu ashobora gukora ukibaza, kuko nge nkiriyo ntago biriya bisasu ntago najyaga mbibona ngo mvuge ngo hari urwego runuru rushinzwe gutera ibisasu aha. Ariko iyo birebye uribaza uti ibi bisasu, wibaza ibintu bibiri: biterwa habaye iki, icya kabiri biterwa he. None se tuvuge koko niba ari abarwanyi ba FDLR, niba koko ari abasirikare batera ibyo bisasu, numva ntago ndabona cyaguye ku kigo cya polisi, aho navuga inti wenda bifite, sindabona cyaguye ku kigo cya gisirikare, sindabona kigwa ku nyubako za leta, ariko kigwa ahantu hari abaturage. Ngewe rero nkurikije aho mbona biterwa mu by'ukuri, mbona umuntu wava hanze akinjira mu gihugu agamije gutera igisasa, akagitera aho abaturage bari, azi ko aho agitera ashobora kugwamo mushiki we, nyirasenge cyangwa undi uwo ari we wese. Kuri jye simbibona. Ikindi biterwa ryari? Ubona iyo habaye ikintu, General Kayumba yavuze kuri BBC, igisasu kikagwa i Remera, mu by'ukuri wibaza niba koko izo timings zibaho bajya gutera icyo gisasu naho kigwa cyatera ibibazo abantu benshi kwibaza. Noneho ikindi, iyo ugiye kumva ngo umuntu wo muri opposition runaka, dufate nk'urugero rw'umwe uretse ko ari benshi nka Rwisereka ngo yapfuye, hashira imyaka 3-4 iperereza ritarashobora kugira icyo ribona, ariko ab'ibyo bisasu uwo munsi ahita afatwa kandi akabyemera. Ukibaza se mana,
ibi bintu bateye igisasu ako kanya wagiteye akaramuka afashwe, uwishyuye umuntu wo muri opozisiyo ntafatwe, uwatwitse inzu runaka abantu bagahiramo ntagire icyo amenyekanaho, wibaza byinshi kuri ibyo bintu. Ibyo rero bitera abantu kwibaza, niyo mpamvu abantu bavuga bati birashoboka ko ari leta ibikora kugira ngo igire ntuza zindi yerekana, kuko iyo ugiye kureba nabo bafashwe, ese kuki afatwa ako kanya agahita anemera? Wakwibaza uti kuki byihuta bingana bitya? Njye bushize ndumva mu gihe gishize byaherutse kugwa i Remera, byanteye kwibaza ibintu byinshi, kuko babitengera ngo ari nimugoroba, mu gitondo baba bafashe. Ndavuga intari ku ishyerezo bazabafata kuki bundi batanabafata bataranabitera. Izo ngabo uwo mutekano buri mu mujyi, numva buri musirikare metero zingahe hari umusirikare, ubundi inzego zishinzwe umutekano zikora iki? Izo nzego zishinzwe iperereza, abo badani bazamura bakabahaza operasiyo, abasirikare buzuye mu mujyi, abapolisi, local defense, intore, kuki abo bantu batamenyekana mbere yuko n'ibyo bisasu bitegwa, bityo bigatuma bitanategwa, ahubwo tukumva bavuga bati uyu bamufatanye ibisasu yaragiye gutega, ariko bagatega ko kibanza kikagwa mu baturage, leta igahita nayihagurukiraho yanamufashe yanabyemeye, dosiye yamaze no kugira. Murakoze. Nagira ngo nanjye ngire icyo nongera ku byo Manuel avuze, analize turayihurizaho rwose. Komantere ebyiri ndi bukore nuko iyo urebye ahantu haterwa ibisasu ni ahantu mu by'ukuri hari umutekano, muri za gare, mu masoko, ni ahantu haba hari concentration ya za surveillance za DMI n'inzego z'iperereza zitagiye kunuzingana zo mu Rwanda. Ntabwo rero waza uri umuntu uri hanze, uri hanze ngo uze utere iyo grenade ugenda amahoro ntibagufate. Nicyo kinganisha hehe yuko muri analize nkora bikorwa na ba nyirabyo, abo bashinzwe umutekano nibo babikora, baba babikorera iki rero? Dushingiye igihe ibi bisasu biterwa iteka igihugu gifite ibibazo by'ingutu. Ibya mbere byatewe nyuma yuko abamwe mu basirikare bakuru bari bahunze, ubwo bashaka kwerekana yuko aribo batera umutekano mukeya, ubundi bakavuga ngo ni FDLR yabikoze. Ariko u Rwanda ubu ngubu mu gihe cy'izigrenade ejo muri ziterwa rwafesingaga ibibazo bihe bikomeye. Icya mbere gikomeye ni ikibazo nahoze mvuga cyo kuzamuka cyangwa gukura kwa opposition mu gihugu imbere. Abanyarwanda baganira, basigaye baganira ku bibazo byabo, malgré amategeko control itumanaho, akontrola abantu kwishyira kugira za kwigrupa ahantu hamwe ari benshi, n'ibindi byinshi cyane biriho. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri kivugwa mu Rwanda ni umuka muri hagati ya Tanzania n'u Rwanda, aho abanyarwanda benshi bafite ubwo bayiko bashoboza aterwa na Tanzania, ariko nabyo bakabivana muki mu binyamakuru bagenda basomye bareba ukuntu itangazamakuru y'u Rwanda rigenda genyegeza umuriro hagati y'u Rwanda na Tanzania. Yemwe bakanareba n'amagambo avugwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga na Perezida w'u Rwanda Kagame ku kibazo cy'u Rwanda na Tanzania. Ubwo abanyarwanda ubu mu by'ukuri ibi isasu byatewe bibaza ibibazo byinshi cyane, bari mu bwoba. Byatewe kubera iki rero? Ni deception, kurangaza, kujijisha opinion publique interne itekereze ku bisasu byatewe, umutekano utangiye kuba mukeya, aho kugira ngo batekereze ku bibazo mu by'ukuri baterwa n'ubuyobozi bubi bafite. Iyo ni analyse ya mbere. Yewe no wanavuga ngo cya gisasu nk'uko bivuga ku muvugizi ngo byavuye hakurya ngo byatewe n'abanyarwanda barabyitera. Ntago nabishyigikije na kujana na bise nanabekajana kujana. Kubera iki? Iyo urebye ibisasu bikigwa, imbaraga zashyizweho, byatewe Kongo yaturashe, Kongo irafatanya n'intera hamwe na FDLR, MONUSCO na force neutre iriya brigade neutre yaje mu coopera muri MONUSCO irafatanya na FDLR. Icyo gihe urebye mediatisation yagiyeho, u Rwanda rwashaga impamvu yatuma rwambuka rugatera ku mugaragaro. Kuki rwashaka gutera ku mugaragaro? Ko gutera ku buryo bwihishe bwo babikora buri gihe. Nuko coopera rwihishwa bituma u Rwanda rudakoresha imbaraga zose rufite. Ntirwakwambukana artillerie yarwo rufite, ntirwakwambukana helicopter ngo ryo kurasa hakurya. Ariko ubwo rwashakaga iki? Rwashaka ikintu cyatuma rwambuka noneho rukajya gushyigikira abasirikare babo bari hakurya kugira ngo bivanje
bihorere kubera ukuntu FARDC abana b'abanyarwanda bari bagiye gutera hakurya. So, u Rwanda rero iriya deception bavuga ngo batewe ibisasu nta kindi bashaka kujustifia impamvu yo kwambuka hakurya ku mugaragaro, ariko rero ntabwo byoroshye kuko mwagiye mubona imbaraga diplomatike zagiye zibijyaho. So njye nkeka ko rero abanyarwanda batangiye no kumenya ubwenge. Abanyarwanda nta munyarwanda uzi yuko FDL yaje gutera grenade. Abanyarwanda bazi ubwenge, kandi kumenya ubwenge, gusobanukirwa ibibazo byabo niko bigenda bigana ku ndunduro. Ntabwo bazakomeza kubeshya abanyarwanda bari abagabo. Warakoze bana Micombero avuze akantu keza, nibuka yuko avuze yuko ngo opposition mu Rwanda ngo irimo iriyongera. Binyibukije ejo bundi ko hari abantu 11 harimo abagore 10 n'umugabo umwe bafunzwe. Abo bantu berekezaga aho bwana Perezida Kagame atuye, bamusaba yuko ngo naramuka adahinduye uburyo akora hagomba kuzava imivu y'amaraso mu Rwanda. Ibyo bikaba byunganira ibyo bwana Micombero avuga ko mu Rwanda abantu batangiye kujijuka no kumenya ibibera mu Rwanda. Sinzi rero icyo wowe bwana Robert wakongeraho kuri ibyo bintu bya opposition ikura iyongera, u Rwanda rukaba rufite ubwo rugera naho rwitera ibisasu kugira ngo rujyageze gucubya abantu. Murakoze. Ndagira ngo nanasoza nange nka message ku bantu babiri, abasirikare twaje hano kugira ngo tuganire ku kibazo cya promotion n'imyanya uburyo itangwa mu Rwanda hariya mu gisirikare, ariko bigira consequence no ku basivili cyangwa se abaturage. Ku byabo bagiye no kubwira Kagame ibyo babonekewe, nta nubwo ntamenya wenda ko niba ari abantu bakurikirana Imana, ariko ubu ntabwo bigusaba kureba kujya muri Bibiliya kugira ngo urebe ikibazo u Rwanda rufite mu minsi mike ikurikira. Wenda baranicaye gusa bakora analize nk'uko turimo kuganira, basanga hari ikibazo gikomeye. Iyo ugiye kureba opposition ukuntu irimo kwavansa, ureba ibibera mu Rwanda, ureba amahanga icyo avuga ku Rwanda, ureba za Tanzania icyo zivuga. Ubu ngubu nabonaga uyu munsi u Rwanda, Ubugande na Kenya bemeje yuko bazajya bagendera kuri za karita identity cyangwa identity card hagati yabo, bakabyitirira East Africa, ariko Tanzania nta irimo, Burundi nta burimo. Sinzi umuntu twavuganaga uri mu Rwanda umwe atari ko ati ntabwo uzi ibintu bya economic integration, ndamubwira nta kibazo, noneho tubwire bizagenda bita. Ariko igitangaje muri ibyo ni uko ubona u Rwanda rwaporopoje muri iyo nama ko bakuraho amafaranga ya visa, ngo bakureho visa, amafaranga ya visa abantu bazajya babona visa ku busa. Ubugande na Kenya barabakanira bati ni source ya income y'inoze ikomeye cyane, ni income ikomeye cyane. Ukibaza ariko se u Rwanda rufite motive yihe yo kumva bakuraho ko abanyamahanga binjira mu Rwanda bishyuye iyo visa? Icyambere visa zikorwa n'abantu, zitangwa n'abantu, abo ngabo babikora ubishyura iki kandi bakorera ubusa? Ese ku by'uruhande ugasaba abaturage b'u Rwanda badafite n'amafaranga yandi y'agaciro twita y'agaciro, kuki wumva umunyamahanga ushaka winjira ubuntu? Unana se abanyarwanda bafite ubukire kurenza abanyamerika bazajya mu Rwanda, abanyakenya se, ababiligi se, bande se? Ariko se ugereranyije u Rwanda na Uganda na Kenya babyanze bakavuga ngo ntabwo bakuraho izo charges za visa. Hari aho na kimwe cy'umunani u Rwanda rufite amafaranga y'Abagande cyangwa y'Abanyakenya, not at all. Economy se yo mu Rwanda ni ya Uganda, hakuntu babigereranya, not at all. Ariko ni bya bindi kwigira mwiza cyane, ukerekana ko abantu hospitality, icyo bita hospitality nicyo baba barwana nacyo, bakavuga ngo u Rwanda ariko Kagame arakora. Ejo bundi yirukanye abaminisitiri ngo uko abantu bateze ku kibuga. Ariko ibyo ni ibintu bisanzwe, iyo ni ibintu biba byabayeho, ntabwo ariko se buri muntu uzajya utinda ku kibuga yari gusura u Rwanda niko uzajya yirukana minisitiri ukararushizeho undi akarahera mu gitondo, not at all. Ibyo byose bari kwereka yuko pressure afite n'imibare za ekonomi batanga yo mu Rwanda n'institutions zitandukanye ntabwo ariko bimeze. Ni ibintu biri stage managed, World Bank ngo yabashyize ku mwanya wa kabiri mu ibyo bintu byose. Iyo bagiye mu Rwanda ntabwo batuma bareba ikibazo kiri mu baturage, batwara Kigali bakabazengurutsa Nyarutarama bakabereka Musoni buriya abaploting iyo mibare nta kindi akora.
n'ikimenyemenye niyo mpamvu ubona hari abantu bamwe bava mu myanya nk'uriya musore muri beri buriya avuga ati imibare yacu imeze gutyo wenda ntabwo baba batangiye kugabanya icyizere. Noneho niyo mibare batanga muri za World Bank ntabwo ariko imeze, ntabwo arizo statistics z'u Rwanda, ntabwo ariko zimeze, kuko hari imiryango mu Rwanda itarya cyangwa se irya rimwe ku munsi kubera ubukene, ariko bakagenda bakavuga bati twakuye miliyoni mu bukene twayizamuye. Wabaza uwo muntu uri muri uwo mubare wa miliyoni avuga ati baraza bakatubwira ngo kuva uyu munsi muvuye ku rwego rw'ubukene mugiye ku rwego rw'ubukene, kandi nta kintu gihindutse, nta n'insina y'urutoki bateyeho, bakabimubwira ukakabarazamutse. Ni ibintu bya fiction. Ariko icyo nashaka kuvuga ni iki, ku basirikare, ku bajenerali twagiye tuvuga, hari ibintu bimwe bakeka ko badashobora gukora. Nyamvumba yireba, Karezi Karake yireba, n'abandi bose bakurikiyeho, ntabwo ari bo kibazo, ariko n'ibintu bashatse babihindura. Ariko se kuki Nyamvumba yumva yakorera Kagame wamutandukanije n'umuryango? Kuki Karezi Karake yumva yakorera Kagame wamuparantizaho abantu bakavuga ko yakoze ibyo bamuvuzeho ku mugore wa Nyamvumba? Ejo bundi narabonaga kuri Liberation Day umwe yicaye undi yicaye muri tele, Kagame arimo kuvuga, baba bamureba se bakumva atavaho avuye ku byacika, nuko badashobora gushyira hamwe. Ariko ntabwo umuntu yakwinjira muri famiye agukunda, ntabwo umuntu yakugira shefu wa etamajoro azi yuko umugore wawe yagiye kubera icyo kibazo, nawe ugakomeza ukamukorera. Ntabwo nabikora, urabyumva? Ibyo nibyo abajenerali bo mu Rwanda, nibyo usazi bo hagati bo mu Rwanda, abakoloneli, abakoloneli, abamajoro no kumanuka bakwiye kureba. Ese aba bantu bose barimo kutuvugaho ibibazo bya promotions turimo kuvuga, kaka wabaye umukuru w'ingabo rugikubita muri 1994 ubutegetsi bufasha, amagradi yose afite bayamuhaye yaravuyeho, none se bamuhagaye icyo ahubwo. Ibyo byose nibyo bakwiye gushingiraho bakareba, ariko se bakajagari nakije. Kaka yabaye chief of staff imyaka nk'ine, ariko bamuhaye za jena yaravuyeho. Urumva icyo nshaka kuvuga? Niho bakwiye gushingira bakareba ko ibyo bintu batagomba kwemera Kagame ko bashobora muri uwo mutego. Ukuri burya n'ubwo wabigira ute, ibi ngibi byo turimo bya opposition kugenda igira ingufu nuko ari mukuri. Na RPF yatsinze iriya ntambara kubera ko byari mukuri. Ibyo barimo kurwana byo nta kuri kuri. Ku baturage b'u Rwanda, ku banyarwanda aho bari hose, ibi bintu byo kukuvangura naho wavutse, umuntu ushobora kugutumaho umuntu wakubyaye, ushobora gutumaho nyokorume, ushobora gutumaho umukobwa mwakundanye, ushobora gutuma ngakwica, uri mu Amerika, uri mu Bwongereza, uri mu Bubiligi, uri hehe, n'abanyarwanda bari hanze ngaha hose bakumva ari byo, bakaba baguha bwaburozi ukabutwara ngo ugiye kwica umuntu, uba mwica kugira ngo ubone iki, baguhe 500 y'amayero. Ibyo bintu abantu bakwiye kumenya yuko twese twabiciyemo, baragerageje kudukoresha akazi nk'ako ngako, twarakanze. Niyo mpamvu turi mu buhungiro. Ejo n'ejo bundi aba bose barimo kubikora bazaba bari mu nkiko, evidence turazifite, kandi ibyo barimo gushyira abantu nta muntu tubuza kujya muri za ambasade z'u Rwanda, ni uburenganzira bwabo nk'abanyarwanda. Nta n'umuntu twavuga twareba nabi ngo kubera ko yagiye muri ambasade y'u Rwanda, ariko turashaka ngo muri wowe indani umenye yuko bitagombera kwica mugenzi wawe w'umunyarwanda kugira ngo bane na Kagame. Abasirikare nabo barebe, birebe izi ntambara zose bamazemo imyaka 19, bareba abamaze gupfa, bareba abasigaye, bareba uburyo bashyingura mu ibanga. Kugeza ubu ngubu amashimwe abasirikare b'u Rwanda babona aturuka muri mu midari bajya babona. Nta musirikare w'u Rwanda chef wa etamajoro hagaragaye ati ndagushimiye wakoze akazi. Byose ni ibintu duhabwa n'abantu bari hanze, nota abanyarwanda batuyobora. Ibyo rero nasabaga yuko abantu babitekerezaho batitaye ku babivuze. Ntabwo ndi mu rwego rwo kugira inama abo bajenerali kubera ko n'ubundi baranyoboraga, ariko bashobora kubitekerezaho batitaye ko ari njye babivuze. Murakoze cyane. Murakoze cyane, murakoze kuba mwagomye umwanya wanyu kugira ngo tuganire. Ubwo naho butaha. Murakoze.